Njye ndashaka kumenya. Wowe na Murego mwararyamanye. Hariya ikintu cya hacking ntureba. Hari ikigabo rero nshaka ko tumara amafaranga. Njye ndashaka kumenya ikintu yabuze ku buryo ajya kugishaka muri ubwo buryo. Ni ukuri ndumva ngo ibyo bintu binteye ubwoba pe. None ubwo urambwira umuntu w'umugabo wabeshywe ko umutwitiye umwana. Urumva umujinya uzawukira? Natekereza ko Nadia afite ibintu byanjye byinshi.